Yewe, umusore niba yarakurambagije, ndabivuze. Ndabivuze, ndi kuri kamera. Niba hari umusore wakurambagije, akagutendeka, ukamukunda, ukamuha urukundo, chéri, chouchou, bisou, mugakundana, ukamuha cadeau, mugafeta anniversaire, ukamuha avance. Ibya avance wenda nayo yaba yarariyeho, atarariyeho kuri avance, yarangiza mu gitondo akaguhamagara, akakubwira ngo abivuyemo, ugatangira kubona ibimenyetso by'abandi atereta, mpamagara, mutegeke mwirukane mwabo badayimoni b'iwabo wa se n'iwabo wa nyina, murandure mw'uwo mwuka w'uruzerero, murandure mw'uwo mwuka w'ubumayibobo, murandure mw'uwo mwuka w'ubusambanyi, murandure mw'uwo mwuka wo kudafata ibyemezo, murandure mw'uwo mwuka ushaka umva umwambuye ibyiza. Nindangiza muguteremo, umva, mumuteremo. Naryama kumve, naryama buri bitotsi, nanywa akantu yumva ari wowe ari kunywa, niyambara yumve ntibikunda, naryama, umva, muteranye umva mukubite isengesho rimuteranye n'uwo wamugutwaye. Niyo ubika inda kuri matera yumva ari kuyikubikaho. Oya, uwamugutwaye ntegeke, umva, ntegeke bashwane. Narangiza agaruka kuvuga ati: "Chéri, chouchou, mbabarira." Ati burya navuye kuri matora njya ku musambi. Ariko abantu bavuga Ibyonnyi rero bikonera umugabo. Umugabo ntibamusangira, umugabo ntabwo ari Fanta basangira, umugabo ntabwo ari ubugari barira ku iparato, umwe akoraho n'undi akoraho. Umugore ntabwo ari, umva, ntabwo umugore bamusangira n'umugabo bamusangira. Niba ufite umuntu, umva, usangira n'umugabo wawe, umpamagare kuri iyi telefone. Niba ufite umuntu usangira n'umugore wawe, umpamagare kuri iyi telefone, mwirukanira icyo cyonnyi kikonera umugore, mwirukanira icyo cyonnyi kikonera umugabo, asigare kuri wowe wenyine. Najya kure avuga ati: "Uyu ni umugore Imana yampaye, nanjye ndi umugabo." Azi no ubusambanyi, azi no ibyaha, aze mwubake urugo, murere abana. Kabaye inzu, ya nzu y'icyumba kimwe hakurya yahita ngo iki? Chambrette. Sinzi ubundi bayi geti. Ghetto. Nkajya kukodesha geti. Reba rero, ndi muri geti, nitekeye agaceri, nikarangiye n'agasose, nisongeye n'akagari kanjye muri geti, umugore nawe asongeye abana batanu ubugari mu rugo. Abagabo mutabana mukajya muri geti, katika jina Yesu, ntabwo bigoye. Imana ibarinde kujya muri geti, mwa bagabo mwe n'abasore. Na geti sinashobora kwisongera akagari. Ibazeho ntetse indagara muri geto, umugore wanjye yakaranze inyama, abana bari kuzivovora. Suka n'agatebo ku iperu, bazimu basubire aho bakomotse, katika jina Yesu. Tuzabana akaramata dukurikije itegeko ry'Imana cyangwa dutandukanijwe n'urupfu. Narakara nzajya nitonda, nambwira nabi nzajya nihangana, nimba mfite confidence nka ngizo zamanutse, nzajya manura izanjye, tubyumve kimwe. Cyane. Ariko rero n'uburiye umubyizi mukwe ntabwo ataba yagize. Cyane. Nta kugira ngo umugore akwice cyangwa wice umugabo akujyane imageragere, wakwikira muri geto nyine. Cyane Ariko rwose. muri geto ntujye winjiza abandi, ariko muri geto ukayibamo wenyine, ntujye winjizamo abandi, utazarongorera umwana w'umukobwa bakagutwara, noneho ugasaba imbere ya wa mugore wataye. Cyane. Bano bagabo ubuhaye n'inama abana mugana ibyo. Abana muri ino minsi bari gukora ku bantu, abasore tungana, abagabo biki byose. Ariko si umugore wajya gusura umugore ajya gusura umugabo muri geto gute? Cyangwa umukobwa ajya gusura umukobwa muri geto gute? Nta munsi n'umwe Nyabarongo izasanga umuntu quartier commercial Kacyiru imwice, cyangwa Nyabugogo yica abagiye kuri Nyabarongo. Naje bahita. Umuntu ajya gusura umusore muri geto gute? Nawe ahagusanze bamutamira nta muntu. Inde? Wowe. Ngo jewe mba muri geto yagewe? Ndakijijwe. Abari mu mababa y'Uwiteka, n'isi yahinduka, twebwe turashima. Wibye wasubije ibyabo. Inde? Ibya kera mwoye kubyibuka, ibya kera mwoye kubyibuka. Nyine niba gihari arihangana, cyangwa naza asanga nyafite nzamwishyura. Gusa Imana iturebera mu bya kera. Abantu twibye ubu baje kutwishyuza ibyacu. Ibyo twabibye twabibona. Reka reka reka, ntimuzaze kunyishyuza. Si niba hari ahantu nibye. Hari igihe nyine ugenda ukabona upfubiranye n'umuntu, ati: "Magana angahe yanjye sha?" Ugahita uyamuha sha. Ugahita uyamuha nyine. Hari uwasubije mu bo wibye? Umwese sha. Byihorere, byihorere. Nawe niba narigeze kukwiba, nabikoraga mu bujiji, ntabwo nkiri umujura. Ndi umukozi w'Imana. I dig rimini dig. Kukwishyura ni nonaha. I dig rimini dig. Kugusengera ukabona umugisha ni nonaha. I dig rimini dig. No kumbabarira ni nonaha. Mbese ubwo wowe wibye uramutse? Ko nyuma y'imyaka 20, ideni rya nyuma y'imyaka 20 ni ingahe? Ukwiriye kwirukanka ku muntu ngo uramubonye kuko yabonye amafaranga? Yewe, nawe ntiworoshye, ufite umuvumo w'iwanyu wo guhangana.